Uyu nguyu none nimwe twagaruse ku munsi weje tuvuga tuti ese byagenda bite umuramuntu ashaze gutegura igitaramo mu izina rya Jay Pro cyangwa se kigaruka kubigwa bya Jay byagenda bite yavugisha abande byaca muziye nzira biba debandende ndetse byagize nama twagize n'umwanya wo kuba twaganira n'umwe mu muryango wa Jay Pro ndavuga umugore we yitwa Fifi nawe agira icyo abivugaho ndetse asubize na bamwe bashidikanya kuri kuri abagore bavuga bati nta burenganzira bafite kuri bihangano bya Jay Polly se rindi ufite uburenganzira ku bihangano bya Jay Polly ni mukuru we cyangwa n'abagore be nabyaje kuba bisubiza nkuko radari yari yamugezeho mbere yuko tugaruka ku cyangwa tuganira kuri igitaramo ubundi cyaba kimeze gitse muziko uyu nguyu rumwe mu baraperi afite ibigwi mu muziki w'u Rwanda mwabonye ko no mu gitaramo cy'umwe cy'amategeko mwabonye uburyo yakiriwe cyangwa se uburyo abantu bishimiye kuri rimba zimwe mu ndirimbo bozebwo tavuga ngari ku rubyiniro bakagerageza gushyiramo zimwe mu ndirimbo bahuriyemo zirimo amajwi ya Jay bafana bakayiririmbira banavuga bati byabyiza hatiguye n'igitaramo cyo kumwibuka cyangwa se kikaba igitaramo gihoraho bibutse ko mu misiri imbere mu kwa cyenda nibwo azahuzuye imyaka igera kuri 3 Jay Polly yitabye Imana Imana ikubize mutuza heza ukatwumve Fifi agaruka kuri ibijyanye n'induzakurikirana cyangwa se n'induri imitungo ya Jay byasize n'induzabikurikirana ese agize utegurikirana mu bimeze bite barimo kubitegura nk'umuryango nabyo twabiganiriye agiye bivugaho nka radari iyo bitubwiraho so rika tumukurikire ubundi tugarukiye mu kanya gato cyane c'était en 2020 irangitwa twagiye ngewe na avoka na Sharifa tujyana kwitwa Jean de Dieu muri Rwanda Society of Author si je me rappelle agiye metre amugate abana bagore ba Tripoli bitwa Fifi bitwa Sharifa aje avuga ati ariko rero muri contrast Spain na je muri aba bantu hose nta n'umuri agenda basa n'impapuro agenda basa ni dokima avuga ati mu gihe wowe ufite kiriho ninde ufite access kuntuza ninde wasigira ushinzwe ibihangano byawe Jay Polly mu mukono we yanditseho Eliza Cristal urumva atashyiraho nimero ze za telefone ni ukuvuga ngo mu gihe Cristal ataragira imyaka 18 hagarariwe nande hagarariwe na mama we muri si byavuga rero ntabyo azi ibishaje mwisha kimugereho donc mu bantu badafite access ku bihangano bya Polly wo ofisi ntago ndimo ya ni bibi bihangano yarabisigiye mwana wanjye se kugira ataragira vient d'avoir 12 ans le 10 juillet donc je tiens à dire que c'est un peu mu gihe atakiriho eka abantu bafite access ku bihangano bya bakangende ni ibintu badusomeye ndi kumwe na Foka Maître Octave Banga mwabo na Sharifa ni Maître wa Jay Polly ni nawe watujyanye muri Rwanda Society uretse ko urumva penke wagiye nta nicyo nzi ku bintu by'ibitaramo ntaki ahubwo uburenganzira ndabufite rwose iyo ni gahunda twaganiriyeho mu kwa gatanu na Akumurisi guhuza rero nibyo bitagiye bikunda ugasanga wenda nanjye nkugiye mu kazi muri se nibwo abonetse donc ntabwo twigeze duhuza aje avuga ati ndumva nzaba ndi stable nyuma y'amatora nyuma y'amatora rero nk'abantu twagomba gukenera mwabo batafukenge kemo deja yaragiye kugira kunshinga wena raid urumva nawe niwe nabiganirijeho ariko urumva yari afite buriya yari afite mariage nawe ya petit frère le 24 août ura naje muri lonshinge mvuye muri mariage ya Julie ufite ntabwo twigeze duhuza ariko rero ubu ngubu umuntu ubanza ari available twahuza wenda nka nyuma ya tariki ebyiri z'ukwa cyenda urumva Paul nawe azaba yuje imyaka itatu apfuye nko kuri uwo munsi hari ubwo twahura wenda tukabivugaho n'abo batiji n'abantu twakenera nka ba Rwanda nibaza ko bari bahugiye wenda kuri album cyumba cy'amategeko nyuma yaho buriya wenda nibaza ko wenda umuntu yaba abona kuri ubu mwamwumvise yitwa Fifi ni umwe mu bagore ba Jay Polly bigarutse ku butumwa butandukanye cyangwa se ibyo twamubajije bitandukanye birimo ibijyanye n'ibihangano yasize n'indi wabikurikirana cyangwa se n'indi ufite uburenganzira bwo yabikurikirana navuze ko Jay Polly ubwe n'umunyamategeko we yanditse avuga ko bizakurikiranwa n'umukobwa we mukuru ariwe mwana wa Fifi kwa Cristal ndetse yavuga ko Iriza Cristal okay Iriza Cristal umuntu yitwa Chloe sana hago nari bash ndumva ari Chloe Chloe kumva na mutu zamwazo ko bivuga abazina bazende cyo azamaze mama we namazina ya ba France amazina wayisukiraho koko so yavuze ko nyine ibihangano yabisigiye umukobwa we mukuru ari nyine yabishyize mu mazina yashyiraho na nimero ya telefone yayivuze ariko nahisemo kwikuraho
Ikindi yavuze ibijyanye n'igitaramo, avuga ko ngo mu mezi ashize bigeze kwicara ngo baganire, navuga imiryango yombi bari bagira ibintu baganiraho, ariko biza kurangira badahuje, umwe akaboneka undi akabura bitewe n'imirimo. Baza kuvugisha na Maurice na avuga ko azaboneka nyuma y'amatora, ubu ngubu n'icyo gihe cyari gihari. Yarangiye, of course. Guhura n'umuntu bisaba ko amatora arangira, ni uguhura gusa cyangwa hari ibindi bagomba gupanga? Bari kuniga ipanga upanga nyine gahunda z'ibikorwa bigomba gukurikira aho ngaho. Hanyuma ikindi gihari, bo ntekereza ko mu kwa cyenda ku itariki ebyiri ubwo bashize imyaka igera kuri itatu Jay Polly yitabye Imana, nibwo bashobora kongera kwicara bagahura bakaganira ku hazaza h'ibihangano cyangwa se ibyo Jay Polly yasize bakabiganiraho, bakungurana ibitekerezo n'icyakorwa niba hari bube ibyo bitaramo cyangwa se hari urebe n'uburyo ibikorwa yasize, ndavuga imiziki cyangwa se ibikorwa ya kontra yari afite ntuzabikurikirana n'iki. Gusa mu nyandiko yasize nka Jay imwe yazanditse ibihangano by'abishyize mu biganza by'umukobwa we, hanyuma bakavuga bati se umukobwa kataruzi imyaka 18 yo kwakurikirana ibyo bintu kujya mu mategeko hanyuma ejo twatumwe twibaza tuti se hagize nshaka kwitegura yabahuza bombi cyangwa acha kwagorebe ngira ngo kimwe mu bintu amategeko abateganya ku kintu umuntu iyo agiye ahanini twabizana nko muri kategori y'izungura sizungura se n'izungura kubura n'umutungo w'ubwenge mugore nyina w'umwana Kristal nta kintu buri afite kubaza mu mategeko kuko nta kintu apfana na nyakwigendera Jay Polly, ariko ku bihangano niba Jay Polly yaranditseho umwana we w'imfura umwana we ngira ngo no mu ariko nanone hari ikindi kintu ntajya mbasha kumenya iyo umwana atakwanditseho mu mategeko ubwo bigenda bite yatakwanditseho dakaduvu wo yanditseho ni wawe bazwa ko ntagaba ari uwa ya nyine nange igihe ku kantu ndimo tukarebe kuko kugira ngo n'umugabo yandikweho umwana kuri kesi yaba ngaba iriya iriza ari kuri Fifi na Jay Polly yarabanditseho bose barabandikishije bari biyanditseho iyo biyanditseho rero icyo gihe umwana wawe ni ufata izungura nyine noneho biranasobanutse ko kuko ahanini buriya ndege umwana afata azungura kwa se biranasobanutse ko hari icyo yavuze atarapfa mu nyandiko ngo ni inyandiko yanditse ayisigira n'umunyamategeko we wa nyuma Octave Metro Octave akora mu mujyi hariya imbere hari muri Kane muri Chic yego niyo ari umunyamategeko wa Jay Polly none n'ikindi kintu ntekereza nkavuga Maurice afite inyungu ki ku bihangano bya nyakwigendera hayo ku buryo ataha uburenganzira umwana wa nyakwigendera kugira ngo umwana aracyari muto wiza kugirira impuhwe kuvuga ngo wenda uriya murenga zabirya bizagenda bite ari muto ariko arahagarariwe amategeko ari cyateganye uriya ni mama we biological ubwo birumvikana ni we agomba kumuhagararira mu mategeko mu gihe umwana ataragize imyaka amategeko mu gihe ataruzuza imyaka 18 y'amategeko ni 18 amategeko si indangamuntu aya ni n'umunane kugira ngo agire ibyemezo yifatire mu kwifatira ibyemezo ndumva 18 hari ibintu mategeko ateganya buriya muzarebe hari kuko hari n'ibyo ngo ku myaka 14 umwana aba yemerewe gukora nko ku myaka 7 nibwo umwana aba yemerewe kuba yajya ku mubyashara yego hari ibintu amategeko y'umuryango agenda ateganya hano tuzabijyamo ariko hari igihe hari cyo ufite uri mu biganza afite 12 ubu ngubu afite 12 niba igikorwa cyase ibyo bihangano bishobora kuba byagirira umumaro umwana wa Jay Polly Maurice akaba nta kintu yenda reka sinzi niba ari bubifite cyari we wabi kuko urumva iyo cano nabwire mu biganza byabo bagore n'uwo mwana nagari mu biganza yakubwiye se ko ari ndifite venka ni Maurice yifite niba ari uyifite se akaba ari mu biganza bya Kristal iri mu byukuri ayimaze sinzi undi musore yavuze kuko atayiha ngo yifiteho access yende abantu bazo basobanuki cyane iby'amategeko baraza kutubwira ariko akagombye ko ntekereza ko akagombye kuba hariho uburyo ibi bihangano byaba bimeze nk'inga ikaba ikamirwa abana bikugira ngo kuko birakoreshwa ahantu henshi yakabyari inyungu hari n'abakenera kubikoresha umuryango wa Jay Polly hari n'abakenera kubikoresha muri campaign zitandukanye cyangwa se mikorwa
ahubwo umve ngo no kuba wateguriye igitaramo nyine ugomba kuba hari uwabaza nibyo twarimo tunakeringa niyo ngingo yamukuri niyo mpamvu yasinye tumuhamagara ni ya album ya Jay nibyo bitaramo nizo company zakina gukoresha ibihangano bya Jay puri mu kangurambaga runaka cyangwa se niba ari izo societe z'itumanaho nk'iyaterisha gukoresha na Kuratuni ya Jay imbo yiwe estira bazana ubwo nyine biri kiya cyane n'ukubaza Fifi cyangwa umwana ko ari muto n'ukubaza Fifi ni mpamvu umwana nagwa muzi umurise nta mpamvu yo gukomeza ku gusa nyine bavuga ko ngo washatse kuganira baraburana baraganira iki se ko biri kiri mu mategeko bakoze ibyo bakora muri business ko atazabitambika ariko ni umuryango wabanze kuganira mbere ko bijya mu mategeko ubucuruzi nta kintu mbere ko bijya mu mategeko wabanze kuganira nk'umuryango bakabiganira bakareba icyakora itegeko Yeah, njye kintu gishobora byaza umusaruro izina rya Jay bitari bajyana kuko imyaka itatu igiye kuzura niba mu 10 isuzonya kuvuga na Jay Polly bicuruze na mustari upfa niko bavuga nibwo yabadahari cyangwa se imyaka 10 yagenda none se imyaka itatu ishize hari igikorwa cy'izina rye cyabyara inyungu umuryango wuzi wabonye cyabaye kubere ko ari ibibazo byose byari birimo none se bizakemuka gute bizakemuka ruko ntagari mikoro ntagari mikoro izabikemura abo bireba ni bagomba gufata yandi iyo mikoro izabikemura nibi niyo akomeza kubibazwa inshuro nyinshi cyo bazabitekereza nawe ubwawo none se ni bavuze ko iyo gahunda bashatse gutegura ihari bashatse kuganira amatora yararangiye amatora yarangiye mu kwa karindwi tegereze imyaka 5 kizashira hakabandi icyiza gihari ni uko bakicirana bakabiganiraho kandi koko ni ibintu byagaragaye ko bishoboka bishoboka ko hari n'icyo gitaramo cyaba kigakunda cyangwa se izo ndirimbo zikaba zakoreshwa ubundi ibikorwa bibyara inyuma Jay izina yari afite yakaba ritunze abamukomokaho mu magambo make venke ntago ari izina ryakabaye nyine riri mu maherere izina rinini cyane reba kiriya gitaramo ukuntu indirimbo zajyaga muzo mvugahagarara uteguye abantu igihumbi mu gitaramo ni memory of Jay Polly abantu igihumbi babura bishyura ati cya bitanu igihumbi n'amafaranga ngaho niba cyahubwo n'umuvuga Nje mwari ugiye rutoje ntabwo nda gufata ibintu biremereye cyane dufata ibintu bito cyane. None se amafaranga ntabwo mine rivara akavamo imodoka imutwara ubuzima bugakomeza akagenda neza ntiyabiho ibibazo na FIFA akagira business akora na Nuri Sharifa n'umwana bakagira business nyine bakabyaza umusaruro. Hari izo bafite ariko nyine bakabyaza umusaruro izina rya Jay mu byo buri clear. Cyane ko none hari ikindi kintu mutabo nduvara kivuze mu minsi yashize. Ubu nk'ubu album ya Jay Polly zasuka bigenze gute kuri Jonathan yarangiye. Ari n'igitse urona bafite Jay Polly ari muri gereza ajya gupfa yasize yanditse umuzingo awuhereza Maurice yawugeneye Bulldog ngo azawuhereze Bulldog Maurice ntabwo yigeze atanga icyo gitabo none se azaziririmba izo ndirimbo harimo imirongo Buda yakaba yaririmba cyane abantu umuzingo urahari none se Maurice akabibika mu iki si muntu munawe se None se Sehara ya inzego zibanze hano. Ngo ni mu yatsena ni abajyana b'umuji. Sinabonye no baratoye. Ni kureba muri sena. Ndio timo kitegura. Abajyana amazi. Ubuzima. Ariko za matora ba mu Rwanda. Gusa kuri Maurice tuvugana kare yambwiye ko ngabafana ba JP bagomba gutegereza. Amanye. Kugeza ryari bategereje iki umwami yese mubazaga kuri iyo gahunda y'igitaramo mwese hagize ukinira gutegura iyo gahunda mu izina rya Jay ya kuko ngo nagutuze ngo muri abaza ndi niba ari abagore be cyangwa se ari ukubaza Maurice nkuko yakunze abikurikirana cyangwa se nk'umukuru we ahambwiye ati babona abafana ba Jay bagomba kwihangana bagategereza gusa bazahora bategereza ariko atari ku ngubu imiryango hari ibindi bishishikaje ihugiyemo bitari ibyo ngiye nk'ibiki ntabwo ibyo ngiye ari hari venkere yikurindagiza niyo magambo yampaye iyi kubeshya ngende ndamukotinga ya kwandikiye igihari cyo ibi bintu bano bagore bo bafata iya mbere bikore business nta kindi naho ubundi ntabwo we ntabwo azaboneka mubishize amatora yararangiye yari afitemo campaign isera azaboneka mani nose arafite arimo afite inshingano nyinshi kwibuka Jay Polly wigeze umubona wigeze ubona bategura akantu nakamwe biragoye sinabyo bari muri campaign ngaho nibereze bidasobanutse kandi none wawe utamutegura bikwiriye gushyirwa ku murongo bikiri kare u Rwanda bakamenya ukuri
akabizo ari kitariki yo kumuka ni yagereje uzagiye undebira bazabaye uzagiye ariko bagomba kubitegura mana saba ntari murasetsa gusa ejo mwumvishe ko na P Fry mubajije navuga ati kibura n'ubushobozi ateke ibintu byategurwa bivuze ko abanze ubwo bari tayari bari tayari bari demand bari tayari abanze bose bari tayari gusupportinga Jay mwumvishe ko na Afrika bayigije icyo kintu cyifuzo nayo iri tayari so kibura rero ubwo ni hagati y'aba bantu bombi bagomba kubikimura cyangwa se bakabiganya it is easy nibamve ko Jay yasize aha uburenganzira iriza kubihanga no bumve ko ubwo bireba umuryango wa iriza bave mu nzira bategurwa niba bidakunze cyangwa se hagize unanira nani kwiyambaza amategeko rero kuko ari clear cyo kintu gishoboka cyane yarabikiyarinze mbere yo gupfa agenda yanikisha iriza nkuzamuzungura cyo uzasiganura iriza ku bintu by'ubwenge nta bindi nazi ninza bagomba gucamo bijya wango reka twicare nk'umuryango babireke bakore business okay ako umuryango nago ngomba gushaka umunyamategeko ako yabakomeza arahari yabikurikirana niba ari umunyamategeko wa J ni umuryango arahari rwose niwe bireba n'amakontra niwe yafite ubwo nuko bimeze kuba byibaza ndazi ko bari benshi badukurikiye bashobora gutika igitekerezo nk'icyo ngicyo cy'uburyo byagendamo ubwo n'ibijyanye n'ukuri ibyo bikorwa nk'ibyo ngibyo yabyo kwibuka Jay yabitaramo byo kumuha icyubahiro n'ibindi bigiye bitandukanye mwumvise ko byagenda ubwo n'abari hafi y'umuryango nabo baganiriza barebe icyashoboka cyane.